Ngaho twibwire. Nanjye nitwa Banegeye Alisa, nkaba ndi umubyeyi w'abana batatu. Ubwo rero nkaba mfite umwana washushanyije, akaba ari Munezero Riyoso. Umunezero Inosa. Mugiraneza. Mugiraneza Inosa. Nerisa. Yashushanyije he? Rero ururabyo yashushanyije ni uru nguru. Nkaba nararubonaga nkumva nishimye mu mutima wanjye, kubera yuko numva abana bacu bamaze gutera imbere, bamaze kugira ngo bashushanye cyane. None uwabashakira nk'umwarimu wo kuja bigisha kuwa gatandatu gushushanya byabashimisha? Cyane, byabashimisha cyane, bajya bashushanya barushaho. Okay, ubwo ikindi wakwifuriza umwana wawe ni iki? Eh? Mu buzima uko yamubonye ukamwishimira, wamwifuriza iki mu buzima? Namwifuriza kugira ngo abe umwarimu kimwe nk'abandi, nawe akajya yigisha abandi. Ntabwo ari twebwe tuzajya duhora dusigajwe inyuma. Okay, très bien, urakoze rwose.